isengesho ry'umwanzuro tugiye kumva ijambo rya Padiri Mukuru ashimira umwepiskopi umaze kudutura igitambo cy'Ukaristiya. Umukristo nawe uhagarariye abandi aragira icyo ashimira mu mwanya wacu, ashimira umwepiskopi. Nyuma ye turumva ubutumwa bw'umuyobozi w'akarere kacu, hanyuma tuza n'ijambo nyamukuru ry'umwepiskopi wacu ngira kuduha impanuro aduha n'umugisha uyu munsi usoza igitambo cy'Ukaristiya. Mwiriwe, mbere yo kuvuga iri jambo ry'ikaze ndagira ngo mbereke abashyitsi. Abashyitsi rero mbere na mbere ni na nyir'urugo, ni nyir'icyubahiro Antoine Cardinal Kambanda, umushumba wacu yahaguruka akabasuhuza. Yari kumwe na Musenyeri Kazimiro Mukiza, igisonga cy'umwepiskopi. Hari na Musenyeri Andrea wareze abapadiri benshi hano, nawe yahaguruka akabasuhuza. Noneho abasaseridoti bose baje kudufasha hano nabo bahaguruka bakadusuhuza. Hari abihaye Imana nabo bahaguruka bakadusuhuza, abihaye Imana bose. Mu rwego rwa Leta naho twagize amahirwe yuko umuyobozi w'Akarere ka Bugesera yaje kwifatanya natwe. Ubwo rero umuyobozi mwahaguruka mukasuhuza imbaga y'abakristo kandi n'abaturage banyu. Kandi turi kumwe na perezida b'inama njyanama b'umurenge wa Ruhuha na Shyara, nabo bahaguruka bakadusuhuza. Turi kumwe n'umuyobozi w'ingabo nawe yahaguruka akadusuhuza. Kumwe kandi n'umuyobozi wa RIB nawe yahaguruka akadusuhuza. Turi kumwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruhuha, nawe yasuhuza imbaga y'abakristo. Turi kumwe kandi n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musenyi, nawe yasuhuza imbaga y'abakristo. Nubwo akenshi ku cyumweru bigorana, ariko imbara abayobozi b'amadini n'amatorero nabo dukunze kuba turamwe muri rike, nabo bakwigira imbere hanyuma bagasuhuza abakristu bari aha. Imbara bahari.